bigufasha rero kuba wagira ububere mu gitsina. Hari tekiniki yateguramo kugira ngo akore umuti neza. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Ture cyane abakunzi ba Hot 250 TV yacu yizewe, mbahaye ikaze mu kiganiro cya none. Ndabaha ikaze mbereka amazi dufite uyu munsi. Muri ijage mureba harimo amazi, ni amazi twateguye ateguye muri gombo, amazi arimo gombo. Wenda wigeze ubona umuntu wateguye aya mazi, cyangwa se aho mu kazi aho muri ushobora kuba warabonye umuntu uba afite icupa cyangwa se ufite akantu karimo amazi ariko agakatiramo gombo. Impamvu ni uko ku bantu bamaze kumenya akamaro ka gombo, aya mazi ubundi ntabwo ajya abura iwabo, cyangwa se ntajya ajyama icyumweru atanyweye kuri aya mazi ateguyemo gombo. Bitewe n'uko gombo ni imboga nziza cyane, ni imboga kandi zifite amavitamine n'imyunyugugu bitandukanye bituma agira umumaro mwinshi cyane, ari nawo tugiye kurebera hamwe mu kiganiro cya none. Urakurikira video kugeza uyirangije kugira ngo umenye akamaro ka gombo, by'umwihariko akamaro k'aya mazi ya gombo. Hanyuma noneho tunareba uko aya mazi wayategura, kuko ntabwo warambikamo gutyo gusa ngo uyitunywa. Hari tekiniki yateguramo kugira ngo akore umuti neza, kugira ngo za ntungamubiri tubona muri gombo tubashe kuzibona zose zitangiritse. Hanyuma rero ndabaha ikaze, haba abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, namwe mwese mudukurikira ahantu hose muri ngungu ya ikaze, mwifuriza ahubwa neza by'umwihariko abantu bari mu bihugu bya Afurika, kuko muri Afurika niho twakwita ko ari inkomoko ya gombo, nko muri Egypti, nko muri Afurika y'Epfo. Gombo bazikoresha cyane mu kwivura cyangwa se mu kwirinda. Ni n'amazi nza kwifashisha mu gihe ndi kuvuga ibyayo. Aya mazi ubundi aba arenduka, ni umwihariko wayo. Uku kuntu arenduka nk'uko ubibona, uru rurenda rwa muri gombo ni wo muti. Hari umuntu wenda yananiye avuga ati aya mazi nubwo wenda nzi ibyiza byayo, ariko kuno kuntu arenduka uru rurenda rwayo bituma nyine ntayakunda. Rero uyu murenda dusanga muri gombo ni wo ugira akamaro kanini cyane utaruzi. Ugira akamaro kanini cyane uku kuntu amazi yabona arenduka, nicyo tuba dushaka muri gombo. Gombo iramutse idafite uku kurenduka ntabwo yaba ari gombo ifite akamaro, cyangwa se yaba yarangiritse cyangwa waba yiteguye nabi. Mu bihugu rero bya Afurika, gombo uretse kunywa amazi yayo banayitegura mu mafunguro atandukanye. Gombo ushobora kuyitegura uyirya nka salade ari mbisi, ku bantu bakunda kuzihekenya ukayihekenya ukayitegura nk'amazi. Gombo kandi ushobora kuyitegura uteka wenda gombo zawe ukaziteka mu nyama, ukaba wazitekana n'inyanya ugakora imboga muri rusange. Gombo ushobora kuyitekana n'isamaki irimo ubunyobwa bikaba ifunguro ryoha cyane. Gombo kandi ushobora kuyitegura n'amagi ugakora umureti wayo. Ubwo amwe mu mafunguro tuzagenda tuyanyitambutsaho kuri Hot 250 TV ushobora kuba utaruzi ukuntu bayitegura. Duhereye ku mazi, ariko noneho tuzareba n'uburyo bategura amafunguro arimo gombo. Hanyuma rero tumaze kureba uburyo utegura gombo, cyangwa se uburyo wategura manyureho make uburyo wazitegura zitetse, reka noneho tuvuge by'umwihariko kuri gombo. Hanyuma rero mu gihe wahisemo gukoresha amazi ya gombo, byaba byiza ukoresheje aya mazi nibura gatatu mu cyumweru, ugafata iminsi ukajya ubara ngo gatatu mu cyumweru nayanyweye, ukayanywa mu gitondo nta kindi kintu urarya, ukibyuka ukahita ufata igice cya litiro cy'amazi nta kindi kintu urarya ukayanywa, hanyuma ukongera kuyanywa wenda nimugoroba mbere y'uko uryama, mbere y'amasaha abiri. Hari n'uhitamo gukoresha aya mazi ya gombo iminsi yose, akayakoresha iminsi yose. Hanyuma rero mu kuyategura hari ibyo witwararika, turaza kubireba cyangwa se turaza kureba uko bayategura, reka mbanze nyure mu kamaro. Niba rero wayanyweye ayo mazi ya gombo, icya mbere, amazi ya gombo afasha mu bijyanye n'inzira y'igogora. Mu igogora hari igihe ujya urya amafunguro ugasanga mu nda watumbye, wabyimbye, cyangwa se hari ibintu uri kumva bimeze nk'ibiri gusibanira mu nda. Buriya rero ku muntu wamenyeye akamaro ka gombo yatangira kuyikoresha niba agira ibibazo byo kugugara nyuma yo gufata amafunguro. Gombo ifasha neza, ituma inzira y'igogora igenda neza, ibyo uriye bikabasha kugugurika neza, bityo no kujya kuri toilette bikagenda neza
nta kibazo cya conspiration uhura nacyo nta kibazo cy'impiswe uhura nacyo nta kibazo kubijyanye nyine n'inzira y'ibiryo aho binyura iragendika kuri suku neza iragendika gufasha kuba ibyo ariye bibasha gutunga umubiri neza kuko inzira yigogora ibagenze neza icyo ni cyambere harano banywa amazi kugira ngo ibafashe nibagire constipation cyangwa se nibagire amadiari icyambere icyakabiri rero hari abantu bakoresha amazi ya gombo mu gutakaza ibiro nibyo kandi koko nibyo bitewe n'ubushakashatsi nagiye mbikoraho bitewe n'abantu bakoresheje amazi ya gombo ariko nanone n'inzobere mu mirire aba nutritionist batubwira ko gombo ari imboga nziza ku muntu wifuza gutakaza ibiro by'umwihariko gukoresha amazi yayo niho ubona uzantunga mu bizuzuye kuko iyo wazitetse usanga zantunga mu biri zangiritse hanyuma rero ku muntu wifuza gutakaza ibiro aya mazi ni ukuyakoresha nk'ukunywa amazi nyine ukajya ushyiramo gombo ukayanywa agufasha gutakaza ibiro hari umudokteri umwe wo muri Amerika wagiriye abantu inama avuga ati niba wifuza gutakaza ibiro ujye ukoresha umunsi wawe wose ukoresheje gombo yavuze ko ubundi ushobora gutakaza ikiro kimwe mu minsi ibiri mu gihe wazikoresheje haba mu kurya ukarya gombo mu kunywa ukanywa gombo nta bindi biryo uriye ubundi ugakora agasiporo nibura iminota 30 buri munsi gutakaza ibiro bibiri ku munsi n'abandi rero muraza kutubwira muri comment niba hari umuntu uzafashije mu gutakaza ibiro icyo ni cyakabiri cya gatatu gombo ntabwo zifasha abantu batakaza ibiro cyangwa se abinzira igogora gusa ahubwo gombo ifasha n'abantu bafite ikibazo cya diabete impamvu nuko gombo ifasha mu kuringaniza isukari mu gihe isukari iri hejuru ya diabete isukari iri hejuru uramutse urya gombo cyangwa usukanywa amazi ya gombo bihoraho bigufasha kuringaniza isukari kamanuka ku buryo na ya miti ya diabete watangiye ushobora kuba wayivaho ku murwayi wa diabete rero agirwa inama yo gukoresha gombo nk'imboga ze za buri munsi tuvuye rero ku bijyanye na diabete tuhasanga ko na gombo ifasha mu bijyanye no gutuma umutima ugira ubuzima bwiza ikurinda cyangwa se igafasha ba bantu bagira umuvuduko w'amaraso cyangwa se amaraso atagenda neza atari ku rugero bitewe n'uko gombo zifasha mu gutwika bya binure bibi ibyo bita bad cholesterol bishobora gutwika cyangwa bishobora gufunga ya mitsi ituma amaraso atembera neza ugasanga habayemo ibibazo ni byiza rero ko uramutse ukoresheje gombo wamaze wenda kurwara umuvuduko w'amaraso cyangwa utarawurwara ukayikoresha mu kwirinda izafasha ubuzima bwawe bwiza bw'umutima ikindi kintu abahanga batubwira mu bijyanye n'imirire batubwira ko gombo ifasha n'ababyeyi batwite ni ikibazo nakomeje kubazwa n'ababyeyi benshi nyuma ya video yatambutse twagarutseho niyo mpamvu uyu munsi navuze ntirekano ngere nyigarukeho ababyeyi batwite gombo ni nziza ma vitamine dusanga muri gombo dusangamo vitamine C dusangamo vitamine A ariko se tukayisangamo ku bwinshi tugasangamo vitamine BNF ariyo vitamine twa folate iyi ni vitamine ifasha cyane umubyeyi ndetse n'umwana atwite kuba bagira ubuzima bwiza kuba umwana yavuka ari muzima nta bibazo afite ku umubyeyi nawe yakira bya bibazo bya hato na hato mu gihe ajya bigira atwite isesemiya buri kanya gucika intege umunaniro kutagira apeti igombo amavitamine abamo afasha ababyeyi batwite ntabwo ubuzibujije wenda nko mu gihembwe cya mbere cyo gutwita ahubwo gombo urazemerewe haba mu gihembwe cya mbere cyo gutwita icya kabiri ndetse n'icya gatatu biba byiza mu gihembwe cya mbere kuzifata biringaniye kuko umwana bataramenyera neza muri izo nzira arimo ni byiza rero kuzikoresha ku mubyeyi utwite ariko ugakoresha iziri mu rugero nturenze urugero kuko ibintu bindi byarengeje urugero abafaransa bavuga ko tutekse MOV ni byiza rero gukoresha ibintu biringaniye hanyuma rero n'abagabo namwe abagabo mukeneye gombo nubwo tuvuga ngo wenda gombo niza abagore ni amazi y'abagore dore uko ategurwa ariko buriya gombo no ku bantu b'igitsina gabo arabafasha bitewe n'uko dusangamo imyunyungugu harimo nka magnesium umunyungugu w'ingenzi hakabamo potassium tugasangamo umunyungugu wa zinc uyu ni umunyungugu w'ingenzi cyane mu gufasha abagabo mu mikorere yabo y'umubiri by'umwihariko ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere umunyungugu wa zinc uba mwiza ku bagabo kuko iyo umugabo wagiye kumusuzuma agasanga umunyungugu atawufite uhagije bashobora kumwongerera ukoze mu binini cyangwa se mu yindi miti ni byiza rero ko wifashisha gombo kugira ngo ugire ubuzima bwiza tukivuga rero ku kamaro ka gombo ni byinshi no kuba gombo igufasha kuba
wagira ingufu ku munsi mu gihe wafashe amazi mu gitondo ufashe cya kirahure gipima mililitiro 500 no kuvuga igice cya litiro mu gitondo nta kindi kintu urakira mu nda ayo mazi arasa kugufasha kwirirwa imbaraga ni igitangaza ushobora kubivuga gutyo ukagira ngo wenda ni ukubeshya cyangwa se ni ukubikabiriza ariko uzabigerageze ayo mazi yagombo uyanywe niba ufite akazi kakandi kagusaba kujya kuri tere kakazi kagusaba gutekereza cyane akagusaba ingufu gombi zagufasha kwirirwa n'imbaraga akanyamuneza ukora ibintu wumva nta stress kuko iragenda igafasha mu mubiri muri rusange akaba rero mpamvu rongiye kubanza gusomaho kugira ngo nange ikiganiro nkomeze nkibaye neza Aya mazi rero hari abantu bacyavuga ngo ngiye rwose Isabelle no gutubwira ubwiza bwa gombo ariko iyo nyanywe mba numva arenduka ni nyine icyo kintu kirimo kirenduka nicyo niko kamaro kayo kuko gombo itarenduka ntabwo yabibaye umuti yaba yapfuye za vitamine ntabwo zaba zikirimo aya mazi rero ushaka uyakunde uyakunde kuko ntarura ntasharira ntagira impumuro mbi uretse kuba uko kunko ari urenduka ariko n'amazi meza cyane hanyuma rero tudatinze cyane ku mumaro wa gombo ariko nanone tugaruke ku buzima bw'umudamu umudamu ku muntu wakoresheje gombo by'umwihariko amazi ya gombo afasha cyane mu buzima bw'imyororokere twabonye ko ku mugabo imana nsomeho twabonye ko ku mugabo amufasha mu buzima bw'imyororokere ariko noneho ku mugore iyo bigezeho biba akarusho niyo mpamvu uzasanga mu isoko ari abagore bari kuziha cyane bari guhaha gombo cyane kubera ko abafasha mu buzima bw'imyororokere twavuga nko kurinda uburwayi bufata mu muyoboro w'inkari infection urinaire cya mbere rero ku badamu gombo ku muntu wayikoresheje neza ikurinda bwa burwayi bufata mu miyoboro y'inkari cyangwa se infection urinaire ama infection yose kuko iba yagiye gakora isuku muri iyo myanya hanyuma rero hehe na infection gakira ama infection icya kabiri igufasha kugira ububobere mu gitsina ububobere buterwa nuko iyi gombo bitewe nuko igira umurenda bigufasha kugira ububobere cyangwa se kongera ururenda ibi rero biterwa ahanini n'umurenda dusanga muri aya mazi ya gombo kwa kuntu nageze gutya nkakwereka ko aba arenduka bigufasha rero kuba wagira ububere mu gitsina hanyuma bikagufasha kuba wagira uburumbuke cyangwa se ovulation igenda neza ikindi kandi ku badamu ibongerera n'amazi niyo mpamvu ngo ni amazi y'abagore ibongerera amazi cyangwa se ayo bita amavangingo bitewe n'uko bya ibibazo byose biba mu myanya myibarukiro aba yabikemuye hanyuma rero ukagira ubuzima bwiza na cyane ko by'umwihariko niba unyweye amazi ukibyuka nta kindi kintu unafata mu nda ugakomeza ukanywa ku munsi buriya ku buzima bw'umugore amazi aba meza cyane biragufasha rero kugira gahunda cyangwa se kumera neza cyane muri gahunda bijyanye no gutera akabariro ikindi kintu nakubwira ni uko gombo ntabwo ari iy'abagabo cyangwa abagore gusa n'abana barayemerewe ifasha amaso kugira ngo arebe neza ikaturinda ubuhumyi bwa hato na hato cyangwa se bw'imburagihe tugasangamo vitamine C itwongerera ubudahangarwa tugasangamo ya myunyugugu harimo na magnesium idufasha kugira ngo amagufa akomere ku muntu wariye gombo n'amagufa buriya bari kuyagaburira kandi iyo amagufa yawe atameze neza n'andi uvunika bya hato na hato cyangwa se ukayarwara indwara zimunga amagufa gombo rero twavuga byinshi cyane kuko ifite imimaro myinshi cyane uhereye ku bana uhereye ku badamu ku bagabo ku bageze mu zabukuru bitewe n'intungamubiri zirimo nyuzemo muri make rero wenda tuzabigarukaho ubutaha tuvuga akandi kamaro ka gombo tutavuze mu kiganiro cya none ahubwo muhundiye noneho mbereke uburyo wajya utegura aya mazi mu gihe wifuza kunywa amazi arimo gombo icyo usabwa rero ni ugufata gombo ushobora kuba warazihinze hari ujya wibaza ngo ese ibi bintu ko mu isoko njyamo simbibone ubundi biboneka hehe nyamara buriya ni uko wenda hari igihe uba utarebye neza no mu masoko yo mu ntara gombo nabonye zisigaye zirimo nk'izi naziguze mu isoko rya hano bita Bishenyi muri Kamonyi ujya rero ahantu
bacururiza imboga. Hano bacuruza imboga aho nazibonye bacuruzaga ibishayoti, bacuruzaga urusenda, hari amakurujete ndetse hari na za buhobero, hari na kokombre. Ubwo rero nawe uzashakira aho ngaho. Kimironko zirahaba, kwa Mutangana zirahaba, abantu bari mu isoko rya Nyarugenge zirahaba, ubwo mvuze ku bari mu mujyi wa Kigali. Mu ntara rero namwe bituye n'ahantu amasoko yanyu aba, mujye mureba ahantu haba imboga, cyangwa se mubaze abacuruzi niba nta gombo zihari. Nakomeje gukoresha gombo, ariko izi mboga zigira andi mazina. Hari abazita okra, ubwo ni izina naryo rizwi, nubwo abenshi bazi gombo, ariko noneho hari n'abazita ready fingers, cyangwa se intoki z'abari, ubwo ahantu zakomotse niko bazita. Abandi bazita, hari abazita abarundi muzita gute? Abarundi munyibutse ukuntu mwiyo muzita. Hakaba na teni mitekinike rero mu buvuzi, cyangwa se mu buvuzi bw'ibimera. Ntabwo ndi kwiyibuka neza, ni nyibuka ndaza kwibabwira. Ubwo rero uzagenda baza okra cyangwa gombo cyangwa red finger, izo rwose niba ziba zihari bazazikurangira neza. Rero iyo umaze kuzigura, ni byiza ko ureba gombo zikiri fresh. Iyo mvuze ikintu kikiri fresh, ni za gombo zitahonze, zitakubiswe n'izuba, ni za gombo byaba byiza zisaruwe uwo munsi, kuko imboga iyo zimaze iminsi zisaruwe zirangirika, intungamubiri zigenda zangirika. Bibaye byiza wazihingira kuko zirera, ntabwo zigombera imvura nyinshi, kuko nko mu bihugu bizihinga cyane ni ibihugu bishyuha, ibihugu usanga bigira ubushyuhe nyine. Ntabwo rero zigora kuzihinga. Mu kuzihinga zigira uburebure, nibura iyo zeze ziba zifite igiti twavuga ko ari nko kuva kuri metero ijana, yabaye ndende ikagira santimetere 250, ugereranyije ibijya kungana nk'umwumbati wabaye muremure cyangwa nk'ikigori muri izo ngero. Hanyuma rero ikeraho izi mboga, habanza kuza uturabo tumeze nka za ndabo ziza kuri hibiscus. Hibiscus nabyo ni ikindi kimera gifasha mu buvuzi. Habanza ziriya ndabyo, hanyuma izo ndabyo zikabyara, kandi ngo ni intoki z'abari. Aka kantu rero niko basoroma bakifashisha. Niba wagiye rero mu isoko ukamara kuzigura, banza urebe izikiri nshyashya. Hanyuma tugiye gutegura amazi angana na litiro. Niyo nabwiye ngo ntabwo gukoresha ibintu byinshi cyane ari byo bintu bizagufasha kukuvura. Niba ugiye gutegura litiro y'amazi, dufite angaha gombo esheshatu. Ufata zino gombo esheshatu, kangire ku ruhande. Zino esheshatu zirakora nibura mu mazi angana na litiro. Hanyuma rero urabona ko zifite umutwe, zikagira ariko ndavuga amabuno ni ikibuno, zifite umutwe zikagira no hepfo nyine aho zisoreza. Ibi rero tubikuraho, hano haba hakomeye n'aka kaba gakomeye, turabikuraho. Hanyuma rero tumaze gutegura gombo esheshatu ziringaniye, bibaye ari binini, kuko hari igihe zera ugasanga ni nini, zabaye nini hari biterwa n'ahantu zahinzwe cyangwa se n'ubwoko bwazo, kuko zigira amoko ngira ngo ni atatu. Hari izo uzabona ari zitukura zifite ibara ry'umutuku, hari izo uzabona hasi zitukura gutya, ugarukire nk'ahantu hano usange ni icyatsi, ariko byose ni bimwe bikora kimwe. Hari izitukura, hari izicyatsi, byose bikora kimwe. Manzi nange nasomye kuri aya mazi ikubona, twamaze kuvuga ibyiza byayo. Hanyuma rero dukuraho hano hantu hakomeye, ubona ko tunani twiza, ntabwo turakomera cyane no ku mutwe, tukabikora muri ubu buryo kuri gombo zose. Twamaze kumvikana ko cya kibazo cyo kuba zirenduka kitari ikibazo, ahubwo ni igisubizo ku muntu wifuza impinduka nziza. Rero tumaze gukuraho utu tuntu gutya, dukurikizaho kuzikata.
haru hitamo kuzikata mu buryo twakwita ko ari julienne. Uburyo buri julienne ni uburyo ukata imboga zikasa zihagaze. Haru hitamo kuzikata mu buryo buri cube. Tukaza tumeze nka cube. Gero nkunda kuzikata zimeze nka cercle. Uruziga gutya. Nziza hano ugenda uyibona ta urabona ko ufite rwose kuri za gahunda hano kendaga gukomera no kunguko kiba zimeze no kuziteka niba uje uziteka uzabona ko ibiryo azitetse mu rwose bemeza gutya ntabwo ari uko ari bibi ahubwo ibi nibyo nyine bigize gombo bituma iba ikimera cyangwa se iba imboga z'umwihariko tumaze rero kuzitegura gutya ntabwo ari uyu munsi ubungubu ubwo tuyeteguye aya mazi ntabwo ari uyu munsi turi buze kuyakonsoma ni bukeye bwaho dufata ijag cyangwa se ahantu gitegurira ibinyobwa bitandukanye hanyuma dushyiremo twa du cercle twagombo na kase hanyuma ku ruhande utegura amazi yo kunywa mwabonye ko namaze kuyategura aya mazi yo kunywa agomba kuba ari ya mazi nyine yo kunywa atetse cyangwa se asukuye mu bundi buryo washyizemo wenda imiti isukura amazi cyangwa se wayaguze asukuye hanyuma mu kuyategura hari abantu bajye bakoresha gombo bakayikoresha babanje guteka amazi buriya hari intungamubiri buri kwangiza by'umwihariko ya vitamine C iba yangirika kuko iyo tuyikonsomye mu biribwa idatetse nibwo tuyibona ku bwinshi dukoresha rero amazi meza atetse cyangwa se amazi atunganyije yo kunywa ariko adashyushye yego iyo ukoresheje ashyushye birihuta kuko ahita arenduka byihushe ariko noneho iyo ukoresha amazi asanzwe bituma za ntungamubiri zitangirika kubera bwa bushyuhe bwa ya mazi ashyushye niyo mpamvu rero ukoresha amazi asanzwe ntabwo akonje nta nubwo ashyushye aya mazi rero turashyiramo litiro muri ya jag yebo aka kajage ka nyuma nzi ahantu litiro igarukira uba uzapima niba ari bya bikombe bibiri by'inusu cyangwa se ugapimisha ka litiro hanyuma rero umaze gushyiramo aya mazi urabona nta mpinduka n'imwe aka kanya wahita ubona ahubwo urapfundikira ugatereka ahantu ku bakunda hakonje ushobora gushyira muri firigo ariko ugiye ugatereka nk'ahantu hari ubushyuhe busanzwe hadashyushye hatakonje cyane nko kugasima ugatereka iyi jage nibura igomba twemerewe kuba twanywa amazi yayo nyuma y'amasaha 8 nibwo tuba tubonyemo rwa rurinda ruva muri gombo uretse ko nanone bigufashije ushobora kuyara uyateguye kugeza ya masaha 12 ashize mu gitondo akaba ari bwo uyanywa yaraye abenshi rero kugira ngo bitaza kujyamo imibare myinshi ugiye kubara ngo isaha 8 zashize abenshi bayategura nijoro bakayakoresha bukeye bwaho hanyuma rero mu gitondo nibwo ubona aya mazi naje nzanye hano aya nayo nayateguye ejo mutarewe ariko naberetse uko yari ameze ni uku nguku aba ameze ni amazi ugira gutyo ukabona nyine afite kurenduka ugatangira rero ugahera mu gitondo kibyuka
nta kindi kintu urakora oya ushobora kuba wagikoze ariko nta kindi kintu urashyiramo na breakfast nturayifata niba ugiyifata ukayafata mu gitondo nibura igikombe kingana gutya kingana n'igice cya litiro ukakinywa mu nda nsa cyangwa se empty stomach hanyuma ukaza gutegereza iminota 30 ugafata ifunguro rya mu gitondo niba ugirifata niba utagirifata ubwo nyine ukigira wenda mu kazi niba ujya muri siporo nyuma y'ayo mazi ukajya muri siporo nta kibazo bizagufasha kugira umumaro na muri ya mimaro nagiye nkubwira by'umwihariko no kugira ubuzima bwiza ubu ngubu abantu bamaze gukemura ikibazo cy'ama constipation ikindi nakubwiye nuko agabanye no mu nda abantu bagira inda ubona zibyimbye wenda nyuma yo kurya hanyuma rero uka ku muntu ushaka gukemura icyo kibazo cyo kugira mu nda hatoya ugerageze gombo ziragufasha kandi nkeneye ubuhamya bwanyu nkeneye ubuhamya bwanyu iyi video nyikoze nyuma wenda y'imyaka nk'ibiri muyo nabahaye ivuga ku mazi uburyo ategurwa ku muntu wayakoresheje rero uduhamya unyuze muri comment utubwire niba koko ibyo navuze niba ari byo ariko nusanga atari nabyo wenda bitaragenzwa nayo bivuze nabyo ubitubwire icyo nibagiwe namwe mukidusangizeho ni byiza ko twasangizana ubumenyi kugira ngo abantu bamenye ko ibintu runaka byadufasha mu kwirinda cyangwa se mu kwivura ku buryo twasezerera muganga twamubwira ngo bayi cya kibazo cya constipation cyarakemutse cya kibazo cy'amavangingo cyarakemutse cya kibazo najyaga ngira cyo kumva mfite umunaniro byatu nahato ndi mu kazi cyakemutse kubera amazi ya gombo ndabashimiye cyane mwese twabanye mu kiganiro cya none nshimiye by'umwihariko rero mwe mudukurikira mukanabisangiza abandi ugakora share video kugira n'abandi bayibone reka mbasabe gukora subscribe niba ukunda ibiganiro byacu ariko nanone ngusabe gukora comment niba wifuza ko aricyo twabategurira ubutaha ubwo reka mbararikire kuzasubira turebera hamwe ku bijyanye n'igikoni cyangwa se wenda na kandi kantu kajyanye n'ubuzima ngusaba gukora subscribe by'umwihariko kugira ngo umpe courage y'ibyo nkora usuhuze uwo muri kumwe mubwira uti gubwa neza bye yemwe we gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye.